mwana urabizi kamubwire uruwangira nk'Imana umunsi umwe gusa umunsi umwe abantu biba bose bigisambo n'abagira ubutungo bw'ubuhene buri bakajya babujyana mu rwuri cyane nkawe rero maze kurakuza agatungo kabisa bakajya bakujyana mu rwuri kukuragira urabizi biretse ukagera ngo urareka mubwire ku mwana yago Bikira Mariya akabaranga uraho kandi Imana yindi ati uriya mukecuru rwose yamvugisha kuri ntagira wamara ukanya Gabriel na waraje ati uriya mugabo wari wamumyeho gaje kwamamaza inkuru nziza Isodoma na Gomora hari amukiraho ngo yanze ngo aracyari ushise ngo ni gwitonze ngo aracyari mutoya aho kanya Petero n'akabaraza ati none abantu basigaye barakoze maske bari kuza bishyirishije skin none abantu bose n'abafite umusatsi bose bari kujya mu ijuru none ubwo danashaka none shaka umusatsi afite aho kanya umutagatifu Eliana w'akabaraje ati rwose uramuru yasenze rumva ndishimye rwose barakira amarira ibyo byose bikaba mu isegonda rimwe ubu ngubu uri kumva uri Imana ibyo bintu wakwereka byose ubundi ufite ubushobozi nanjye byose natambishobora ariko nakugira agatungo keza kagahene kujye bose ajya kuri akashaka ariko se tukiraka mubaza Mariya si umugore w'Imana none yimubaza umugore w'Imana wawe nta bindi bintu bavuga maze ubwa mbere ubyumvise ningoro kuko nahita mvuga abantu bose bakarenganiza umwana Imana yabyaye bwa umwana umwe gusa ngira ngo bari baramuganiriza ariko se byo dukora nuko ndiko tugiye buri munsi ndakomeza gatanya ngaba ndi kubona ndi kunamuka sende kubyumva cyane ubwo waraguze ibanga nakoresheje akabanga kamwe gusa kuko ndwaye covid